komeza kugira ibihe byiza udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi n'iby'agaciro komeza uzajya udukurikirana natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza amakuru y'imyidagaduro azajya abagezweho haba amakuru yo mu Rwanda muri Afurika ndetse no ku isi hose icyo usabwa ni kimwe kora subscribe ku makuru podcast ubundi buri nkuru yose izajya isohoka uzajyibona mu bambere gatanu kuri gatanu inkuru y'urupfu rwa Jay Polly iracyari incamugongo mu bakunzi b'umuziki nyarwanda by'umwihariko ku bakunzi b'injyana ya hip hop mu Rwanda turi kubatarabyumva mu gitondo cyakeye nabwo inkuru yasakaye cyane mu gihugu cy'u Rwanda abantu benshi bari banze kubyemera batari babona inzego z'ubuzima cyangwa se inzego za leta zitangaza ko Jay Polly yitabye Imana benshi bagenda bibaza ati ese uyu muhanzi yishwe n'iki ese n'iki cyatumye ava mu mwuka w'abazima dore ko afite abakunzi benshi cyane mu muziki kubera indirimbo yabakoreye kubera kurwanira umuziki nyarwanda kubera gukundisha abantu hip hop nyarwanda bikarangira atsinze dore ko injyana yashinze imizi mu Rwanda nyamara ari mu bantu batangije Tuff Gang bari kumwe na Lick Lick bari kumwe na Fireman bari kumwe na Bulldog bari kumwe na Flab ari kumwe na Green P bakora ikitwa Tuff Gang kiratwika cyane ndetse cyubaka amateka akomeye cyane Jay Polly yatwaye ibihembo byinshi bikomeye mu Rwanda n'umwe mu bantu barwaniye uyu muziki kugeza n'uyu munsi bari bagikora kandi bakora ibintu byiza cyane iyo suye page ya Instagram ifollowinga n'abantu 58,000 usanga post ya nyuma ya Jay Polly yashyizeho umuhanzi witwa DMX DMX nawe yari yitabye Imana aheruka gupostinga mu kwa kane ku itariki 9 yapostinze muhanzi witwa DMX yanditseho ngo rest in peace DMX ariko kuri ubu ngubu inkuru igezweho ntabwo ari DMX ahubwo ni Jay Polly nawe yavuye mu mwuka w'abazima kuri ubu ngubu Jay Polly yitabye Imana gusa abantu barakibaza ese niki cyishe uyu muhanzi wari ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda ngiye kukubwira ibiri kuvugwa ndetse kugeza ubu ngubu umurambo wa Jay Polly wajyanwe gusuzumwa umurambo w'umuraperi Icyishe Joshua wamenyekanye nka Jay Polly mu Rwanda yajyanwe mu bitaro bya Kacyiru gusuzumwa kugira ngo icyo yazize kimenyekane urupfu rwa Jay Polly rwamenyekanye mu gitondo cy'ukuru uyu wa kane ashyira saa 9 zo mu rukerera nabwo icyo yazize kiramenyekana gusa byitezwe ko ibizamini byo kwa muganga aribyo biza kwemeza ikibazo yagize kikamuviramo kwitaba Imana ahagana saa 4 nibwo imodoka ya polisi y'u Rwanda yakuye umurambo ku bitaro bya Kacyiru byo ku Muhima ibujyana ku bitaro bya Kacyiru inzego zitandukanye zirimo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB n'urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS zari zihari ubwo umurambo we wajyanwaga aho ngaho ku bitaro bya Kacyiru ndetse no mu gihe wajyaga gufatwa izo nzego zose zari zihari ababonye Jay Polly wa gatatu mbere yuko aremba bavuze ko yari afite imbaraga ariko akaza kumererwa nabi cyane mu masaha y'ijoro bikarangira bamujyanye ku bitaro byo ku Muhima ariko yagerayo akiri no muri ambulance agahita yitaba Imana amakuru avuga ko uyu muhanzi ashobora kuba yazize uruvange rw'ibintu yanyoye bikozwe na alcohol yifashishwa mu kwiyogoshesha ya indi nyine yo maze kwiyogoshesha bahita bagushyira ku mutwe ngo byakozwe n'umugororwa umwe mu umwe binyobwa n'abantu batatu barimo na Jay Polly usibye alcohol urwo ruvange rwari rurimo amazi ashyushye n'isukari byavanzwe nabo bari bafunganywe n'umugororwa umwe muri bo nyine binywebwa n'abantu batatu barimo na Jay Polly gusa Jay Polly niwe wenyine warembye mu babinyoye imihango ijyanye no guherekeza uyu muhanzi ntabwo iratangazwa gusa amakuru avuga ko ikiriyo kiratangira kubera mu rugo rwa mukuru we ruriye Kimironko Jay Polly nubwo yitabye Imana Jay Polly nubwo avuye mu mubiri ariko Jay Polly ntabwo azibagirana mu matwi cyangwa se mu bakunzi b'umuziki nyarwanda kuko Jay Polly atabarutse yishimira urwego hip hop iriho nyamara barabitangiye bamwe batabyumva
Tuishime Joshua wamenyekanye mu itsinda cyangwa se kuri ya Tafu Gang yatangiye kumenyekana muri muzika nyarwanda kuva mu mwaka wa 2008 kugeza mu mwaka wa 2014 cyo giye Tafu Gang yari meze neza cyane ko indirimbo nyinshi cyane zigakundwa. Jay Paul yakuranye na Green P, Green P yari inshuti ya Eric Lick, Bulldog yiganye ku ishuri rya Setandahani na Eric Lick, Fireman yakuranye mu gace kamwe na Bulldog Kanombe, Pifura kuko yaririmbaga ibimeze kimwe n'ibyabo byaroroshye kwihuza ari abantu batanu bakora Tafu Gang, yaje guhindura byinshi kuko ya yagarukaga ku bibazo byugarije umuryango nyarwanda. Bahujwe na Rick Rick kugeza agiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, basigara nk'imfubyi ndetse bigeze kubiririmba ko babateze iminsi nyuma yo kugenda kwa Rick Rick, dore ko umuvuduko bariho wahise uhantanuka cyane. Abakuze hariho Tafu Gangs biyise abatafu, Bulldog niwe wazanye igitekerezo cy'izina Tafu abandi bongeraho Gang, mu gihe byari bigoye kwemeza abafite ubutunzi njyana ariko bo barabikoze. Magambo ye bwite Jay Paul yagize ati, munangiriro za 2008 nibwo indirimbo zacu zatangiye kumvikana kuri radio, noneho abantu batangira kumva ko bishoboka. Muri uwo mwaka indirimbo yabimburiye izindi ni indirimbo yiswe Umunsi w'Imperuka. Aba basore bashobojwe no kuba barabakene ku buryo bajyaga barara munzimwe cyangwa se ghetto cyangwa se ibyo bita akavomo, ariko bafite intego yo kumvisha abanyarwanda hip hop. Mwaka wa 2011 nibwo Jay Paul yerekanye ko akunzwe bidashidikanywaho, aho mu irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar Control ya mbere ryegukanwe na Tom Cruise, abari kuri stade Biteye amabuye berekana ko batishimiye imyanzuro yo kwima Jay Paul igihembo. Mwaka wa 2014 Jay Paul yegukanye Primus Guma Guma Superstar nyuma yuko Riderman atwara iki gihembo ku nshuro ya gatatu. 2013 Jay Paul yahise nawe yandika amateka akomeza guhesha ishema umuziki wo mu muryango wa hip hop. Mbere yo kugitwara Jay Paul yagize ati, icyatuzanye mu irushanwa ni ukugera ku mwanya wa mbere, kuko wa kabiri n'uwa gatatu twagiye tubiba inshuro nyinshi, aho tugeze ni heza, twabikoze neza, tutabaye aba mbere byaba ari nko kurya inka ukananirwa umurizo. Reka tureke kunanirwa umurizo. Rero yegukanye irushanwa asigaye ahanganye na Dream Boys ndetse na Bruce Melody. Jay Paul yataramiye ku mugabane w'i Burayi yarageze bwa mbere, abikesha injyana ya hip hop yatangiye benshi batabyumva ndetse kumvisha abantu batunze injyana byari nka sakirirego. Ku itariki ya gatandatu nzeri mwaka wa 2014 Jay Paul yataramiye abafana be bari mu gihugu cy'u Bubiligi, aho yagiye yitwaje igihembo yegukanye yakuye muri Primus Guma Guma Superstar mu kubashimira kuba baramushyigikiye. Iki gihe yari yajyanye n'itsinda rya Urban Boys ndetse banataramiye mu Busuwisi mu bwato bunini buri mu mazi magari. Ibyo bitaramo birangiye bagarutse mu gihugu cy'u Rwanda. Jay Paul yakoze ibitaramo bihembura imitima y'abakunda rap cyangwa se hip hop, ndetse benshi bakuze bamufatiraho urugero muri iyo njyana. Hari abafashe indirimbo ze zose ijambo kurindi ku buryo mu bitaramo yateraga bakikiriza. Ni umusore wari umuhanga mu guhitamo igihe ari buze gusohora indirimbo ze ndetse no gukora ibintu biri buze gucuruza. Jay Paul yagiye atarama ahantu hagiye hatandukanye, arimo mu gitaramo cya East African Night cyabereye ahitwa Venon Dera Club and Lounge, aho kukinjiramo byasabaga kwishyura $12,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Igitaramo cyabereye i Dubai ku itariki ya 19 nzeri 2020. Jay Paul amateka magufi yenda twavuga kuri Jay Paul nuko yenda amazina ye yiswe n'ababyeyi ni Icyishe Joshua Paul, azwi cyane ku mazina ya Jay Paul. Yavukiye igikondo mu mujyi wa Kigali, yavukira igikondo nyine ku itariki eshanu Nyakanga 1988, akaba ari umwana wa kabiri mu muryango w'abana batatu. Ubwana bwe bwaranzwe no kuba atarakundaga ishuri, yari wa mwana ujyayo basunika, ahubwo we akanyurwa n'amafilimi na Tony
nimwene Nsabimana Pierre ndetse na Mukarubayiza Mariane. Jay Polly numuraperi wamamaye ari muri Creative Gang, akaba yarakoraga gangsta rap yo mu ishuri rya kera cyangwa se old school, akaba yararerewe igikondo yiga amashuri ishuri ry'ikibura mwaka ku ishuri ry'incuke rya Kinunga. Amashuri abanza yayize ku ishuri ribanza rya Kinunga, ayisumbuye ayatangirira kuri SK ku Kicukiro, anayakomereza muri section yiga art practice. Numwe mu bahanzi cyangwa se abanyabugeni bakomeye cyane bazi gushushanya ku rwego rwo hejuru. Jay Polly numwe mu bantu bafashe ibendera ry'umuziki y'u Rwanda cyangwa se rap y'u Rwanda ararimanika, nkuko Riderman yanditse ku mbuga nkoranyambaga ze ati King rest in peace. Abantu bose bari kumwifuriza kuruhukira mu mahoro. Jay Polly yakoze ibishoboka byose kugira ngo azamure injyana, azamure n'umuziki nyarwanda. N'ubu ngubu yarakibikora, nubwo mu minsi yashize yarafungiye muri gereza ya Mageragere kubera ibyo by'abagenge, yaramazeyo amezi ane. Twese tuti rest in peace Jay Polly, rest in peace Jay Polly. Imana ikwakire mubayo kandi warakoze ku bwa byose. Thank you for the good music you gave us. Rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in paradise Jay Polly. Niko bari kuvuga, drop your comment down and say rest in peace Jay Polly. Imana ikomeze kumwakira mubayo.